Gendera. Ubundi sivuze ko ntize, ubundi warize. Imana ikumpera ikintu. Niba kubenga ujye wigendera, ubundi si ugira iki? Uzajye urakare ngo bakwiciye ubukwe, ubundi se wowe wabonaga bwari buriho? We wabonaga bwari buriho uretse Imana yabuzura? Ubundi wowe ubona buriho uretse Imana yabuzura? Bajya bavuga ngo bavuze ko ntize, ubundi warize. Abize bageze mu Bushinwa no mu Buhinde, abandi bari Canada bagiye kwiga. Mwavuze ngo ntacyo nzimarira, ubundi Yesu atagize icyo akumarira hari icyo wakwimarira? Ndagusengeye, Imana ikumpera ikintu. Imana ku mihanda twacyitaga ikiboro, Imana ikumpera ikiboro cyo kwambukiraho. Ariko bimbwire nk'abantu nka babiri ngo Imana iguhe ikiboro. Hari abasunitswe bagerayo bicaye mu mabiro, none weho ntufite ugusunika, kandi diporome afite niyo ufite yagutanzeyo. Mumvugire ngo ye. Hari n'abahawe imbaho, bahabwa urubaho, bati: "Ye mwana w'iwacu, dore akarinye, fata urubaho ambuka wa murezi we." None yagutanzeyo atarakurushaga ubwenge. Abandi baracuruza, isoko mucururizamo ni rimwe, ariko wowe ugahomba. Bafite urubaho kandi we ntiwabibasha, urakijijwe. Bafite urubaho rw'ukuntu babicyeda, ukajya ubona binguka. Ese waranguye uwo mwenda nangahe? Ni 12. Yego, kuzi ukuntu turangura duhenda. Wewe se nangahe? Yewe ni 8. Ubona winjiza ariko ukayoberwa iyo bigana. Nubwo bimeze gutyo, hari ikiboro Imana yaguhishe. Ikiboro igiki? Ndagusengera, Imana ikumpera ikiboro, igufukurire iriba bakubone wagezeyo, ariko ntunagereyo gusa, ahubwo ugeraneyo n'uyu mufasha, mu izina rya Yesu, amen. Ntawupfa atamwaye, ntawupfa atamwaye. Aheza h'iyi si nta n'icyo wakora ngo unezeze abantu. Mujye mukata ni hahandi. None se n'iki wakora ngo unezeze abantu? Hari n'abavuga ngo turabyinira mu mubiri, bo bawuvuyemo se? Abavuga ngo tubyinira mu mubiri, bo bawuvuyemo? Ujye uwukata uko ubyumva, uwukate nushaka uwukata unaryamye, jya uwukata bicaho bya uzaza kuguhugura uzamubwira ati jya mu byawe, nzi yampamagaye. Oh haleluya! Hari ibitumye mbyinira Imana, nawe ntacyo wakora ngo unezeze abantu. 7 yazinywe nyine, uraza kubitubwira ngo dukore iki se? Ngo nimunsengere ngo umugabo wanjye yatashye saa 7 z'ijoro. Nimba uwawe yatashye, uri kubibwira uwe ntagitaha. Vumiriya rero, kugira ngo ubashe guceceka ni uko uyu mwuka wera nka protocole azaba. Hari urugamba rurwana no guceceka, rurwana no kugira gute? Uravuga uvuga ibiki? Urugamba rwose ntirurwanwa no kuvuga. Ceceka. Ndebera ukajya umbwira ngo ceceka, witera abantu imbabazi. Vumiriya, uravuga se ngo bigende gute? Ceceka, ceceka. Data batabare, Data batabare, mubone ubutabazi buvuye ku Uwiteka. Yeremiya 3:3, ntabaza ndagutabara, wereke ibikomeye biruhije utange. Hari ubutabazi buva ku Mana. Hari imodokari zitwa imbangukiragutabara, hari igihe ifatiraho itabaye ahabaye agisida, igatobokesha ikaba ihagaze kandi ari imbangukiragutabara. Hari izo bita kizimyamoto. Ahahiye inzu ikaza yiruka, zijya zicanga zivuye hari, ariko yagera mu nzira ikahasanga embouteillage, bikaba ngombwa ko babanza gukuraho imodokari kugira ngo itambuke. Biba biri gushya, ariko data wiyaje. Abagabo, wari ubyumvishije? Kuri icyo kibazo wamushimira.